Peine. Oh kirikiri ya mabe. Kirikiri ya kiri ya. Kirikiri ya kiri ya be. Hey yo, Trey Rapper, Sally Bruce, King GD, Chan Plo, One Nation Records. Uyu musaza arihariye, akora udutendo tukemera ye. Uyu ni papa Genderwa Barafinda, yavuze ko azashakira bashiki bacu abagabo. Uyu mugabo aranyemeza nkumirwa yubu. Barafinda, ndakwemera tu, ukora byinshi njya nkemera wa. Ibiro byawe bigendanwa nibyo nicayemo. Misiyo zidashira, briefcase y'impapuro zitabarika, tayi idafatika, zirahoramo zitigera zihinduka. Kenshi akorana urugendo nizakoresha wafata nk'imodoka. Comedy ni sekikubo, inkweto agira ni V8 na Hummer. W'imisozi araterera aho imodoka zigera zigahagama. Bida aracanganya, iyo ahageze arahita ntahaguma. Fred Musazi, njye narumiwe sana sana. Kirikiri ya peine. Oh kirikiri ya mabe. Kirikiri ya kiri ya. Kirikiri ya kiri ya be. Ni sekikubo, Barafinda sekikubo, comedy ni sekikubo, umusaza sekikubo ni wowe. Ese ubundi Barafinda bize amashuri angahe? Amashuri yanjye angana n'imyaka yanjye. Nk'umunyapolitike mwiza, ndateganya abana banjye kuva ubu kugeza bashaje n'abakire n'abatsinze igitego cy'umurwa, mbatsinda n'icyo hasi. Nzabanyuriza imodoka mu kirere, bizagabanya urugendo, twongera ubukire. Ni Barafinda style, muzehe live agira ubukoryo bwinshi, arenze salama wowe Sekikubo. Barafinda, mwaramutse. Mwaramutse neza, munyamakuru wuhe ko mvugana na benshi? Njyewe ni Dogita Eri, nushaka unyite One Nation Recreateur. Aha, icyo gisubije neza. Reka mbanze ntereke ibiro byanjye hasi, ubundi niva imuzingo ngutere kunyurwa. Kirikiri ya peine. Oh kirikiri ya mabe. Kirikiri ya kiri ya. Kirikiri ya kiri ya be. Ni sekikubo, Barafinda sekikubo, comedy ni sekikubo, umusaza sekikubo ni wowe. Kirikiri ya kiri ya, hey kiriya. One Nation Records. Kiriya. Kiriya.